Maze rero uva nkubwire, njyewe ibintu bimaze kundambira kabisa. Ubu guhera mu gitondo kugeza isaha ntaraza, umurambwira ngo mwari mu biki? Abagabo b'iyi minsi nzaba ndumva kubaka. Kayita, wagiye ugenda unegurire ku meza, ugenda unegurire ku meza. Namara umwanya ataraza, ararura nyuma cyangwa cyangwa yajyeho wenyine. Ndumva kandi ko bimeze. Oya mabuja, kankubwire, ibi bintu ntubishyiremo ibintu by'amakosa. Umugabo ntabwo ari uko bamutwara, urimo uranyumva? Umugabo ntabwo ari uko bamufata. Wowe reka nkubwire, ntujye wenyine mutegereza ibyumweru 2 mumaranye, ubu nibwo ugiye kurusenya. Nuko muko kabiri kangahe wungira inama? Wowe urinde, uri igiki? Wowe ungira inama, wowe urinde? Niyo unyigisha uko batwara abagabo, wigeze wubakaho? Ngambwira rero, ubwo bushyanutse wihaye gushyanuka ukashyanuka. Ibaze Debora aragirwa inama n'umuntu nkawe utagabanya, ntukagabanye mu bucyanutsi bwawe. Nyine mabuja, ntabwo njye nari nashyanukaga. Nyine abagabo bo muri iyi minsi ni uko. Njye nagiraga ngo nkubwire nyine ugire uko witwara nyine usenye ikundira, kuko buriya impamvu ndi kukugira inama ni ukugira ntiburire akazi, ejo ugasanga urugo uranarusenye, mbuze akazi. Niyo mpamvu nakugiraga iyo nama. Mabuja, njyewe ndakwikundira. Mabuja, nakugiraga inama kugira ngo ntiburire akazi bikarangira nitahiye. Rero aka kanya umaze ibyumweru 2 wubatse, nagiraga ngo udasenya urugo. Ubwo rero mabuja, reka nkubwire, ibyo ni akazi kawe, ni inama nakugiraga. Wowe nkubwire, shinguka imbere yo gutegura ameza, mva imbere nkureho izo mpundo zawe. Girishwa vuba, girishwa vuba, uve imbere. Utanshinguka imbere ngo ugende, shinguka imbere ugende. Izo nkundo z'abayaya ntazo nkeneye, uri akazi. Mabuja, njyewe ni inama nakugiraga. Reka nigende, ni akazi Tumuka kawe. ucishweho, uve imbere. Tegura wowe. Yesu mwami, se chérie wabaye iki? Umwami w'iki uvuye? Se chérie byakugendekeye gute se baby? Biriwe ute kuri kumbwira nabi? Ninde wabuvuze? Rwose ubu nkure ku nkunzi. Nk'ubu ugiye mu gitondo, mugiye muri siporo, ukaza saa 6 z'ijoro. Mbwira. Ese baby nicyo cyakurakaje se? Ntarakara, ibi ni byo wanzaniye kunyiriza mu rugo wa njyenyine. Diya, ntabwo natinze saa 6 se. Umva nyine nagiye muri siporo, urumva tuvuye muri siporo, urumva. Ujya mu bagore bawe? Oya chérie. Aha none wari uri he? Ndangije njya muri gym, urumva. Uva muri siporo ujya na gym, byose jya ukora kimwe se ko byose ari siporo? Nagiye no kurana na wa mushuti wanjye, na wa mushuti wanjye. Vuga ngo wa mugore wawe. Oya, By'umushumi byo nari nakazi kawe. ntabwo Kuko ugiye kureba abo bashuti wakekwa ko wasize umugore mu Ese rugo. ubwo nta nubwo wari unkunda, uretse ko Ntabyo nkunda. nkukumbura, ukumbura wanyirije, wandaje nicaye, unyirije njyenyine, undaje nyicaje ngo nkukumbure. Ariko ndatashye. Ubu si uko uri kunkora ibi bintu tutari tukiri n'abajene, nitubyara bizagenda bite? Ese bebe, ese mbabarira, natinze. Kuba watinze se birakuraho ko ntarakaye? Nyine ndakarira. I'm sorry. Nyujunye. Love you. Kuka. Byaba byiza, ariko nta kazi kawe usigaranye, sibyo? Mva. Aho yumva. Bebe, ngiye kumara nk'ibyaza banarinda. Ese ubu ibintu bikujemo gute?